twongeye kubasuhuza abakunzi bacu ba Hope of Life bakurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi. Turabashimiye cyane abari mu Amerika, abari mu Rwanda, abari mu Australia ndetse abari mu migabane y'isi yose bumva ururimi rwacu. Turabashimiye cyane ku nkunga yanyu mukora buri gihe mudukurikirana ibiganiro byacu. Uyu munsi twakeneye kugira ngo tuganirize umutumirwa wacu uyu munsi, tugize iminsi tubona ku mbuga akora ibiganiro zivugabutumwa, ariko dushaka kugira ngo hari abakunzi biwe bamukurikira bamukunda, bashatse kugira ngo ababwire ubuzima bwiwe ninde, akora gute, yatangiye gute, reka tubashe muraho neza. Ndabona umeze neza, ukeye, wambaye neza. Thank you. Na wambaye neza. Urakoze cyane. Yes. Icyumweru cyagenze neza uyu munsi. Yeah. Meze neza ndashima. No complaints. Yeah. Ndabona kubera iki watoranyije kwambara gute? Uburyo n'ibara ryiza. Ntabwo nari nabiteguye do. Ntabwo nari nabiteguye. Nabyutse icyo mbonye hafi. Ni ukuvuga ngo ntabwo utegura, urambara gusa, iyo ubonye ikintu urahita wambara ukagenda. Bitwara umwanya, so tugomba gucunguza uburyo umwete. Kugira ngo ukoreza gahunda zawe. Yes. Yes. Wambaye n'urukweto rwiza cyane. Oh, thank you. Birahenze, imyenda irahenze. Ntabwo ihenze, ni iya make. Kuri mo. Kuri mo. Yeah. Turahenze cyane. Oya, ntabwo duhenze. Make cyane nk'amadorari atatu byose hamwe. Ni ukuvuga ngo wambaye amadorari atatu uhereye kuri ku maherena, ikanzu n'urukweto. Oya, natwe ntabwo ari. Ubwo rero ndashaka abantu baragukunda, baragukurikirana cyane, bakumenye nk'umuvugabutumwa, ariko barashaka kugira ngo bamenye Joyeuse ninde, ushobora kwibwira abadukunda? Sibyo ko wavuze, ariko amazina nitwa Nkundayishimwe Joyeuse Deborah. Ndi umukobwa, ndi ingaragu, nkaba umukristu, mfite imyaka 22, nkaba nsengera muri Hope of Life Baptist Church, nkaba maze igihe kinini narakijijwe, nkaba ndi imfura mu muryango w'abana batandatu, nkaba nkora umurimo w'Imana, ndi umuvugabutumwa, ndi umuririmbyi, ndumva ari ibyo ngibyo. Joyeuse, wageze hano muri Amerika ryari? Naje muri 2018, uyu mwaka wa gatatu ntangiye. Waje kubiki? Naje ndi umunyeshuri, naje nje kwiga, n'ubundi kwiga. None se hari waje uje kwiga, mbese ubu ngubu uri? Ya, ubu ngubu ndi mu ishuri, ndi kwiga nursing, ndi ku majoringa muri nursing. Okay. Hanyuma ni gute ubifatikanya n'indi mirimo isanzwe? Ntekereza ko Imana iratangaje. Imana yaduhaye ubushobozi bwo kumati tastinga, gukora ibintu byinshi nyine, kandi uri umuntu umwe. Ndi umunyeshuri, mfite inshingano zo mu rugo, nkora umurimo w'Imana n'ibindi byinshi byinshi cyane. So ubwo bubasha Imana yaduhaye nyine, turi Imana ntoya, ibyo ishoboye gukora byinshi natwe yaduhaye ubwo bushobozi bwo kubikora. None se mu Rwanda wahabaye igihe kingana? Navukiye mu Rwanda, nkurira mu Rwanda, nahavuye nahamaze imyaka 19. Ni ukuvuga ngo Amerika n'u Rwanda wabonye itandukaniro rimeze gute kuva wazana hano? Itandukaniro narivuga mu bintu, muri departements zitandukanye, kuko hari ubuzima busanzwe, hari ubuzima bwo gusenga. So Amerika n'u Rwanda ni ibihugu bibiri bitandukanye. Amerika igihugu giteye imbere cyane cyane, gifite tekinoloji iri hejuru, giteye imbere nyine mu buryo bureba physiquement, ariko navuga ko bafite ubukene bw'igihe bitandukanye no mu Rwanda. Mu Rwanda ho usanga nyine abantu badahuze cyane nka hano, ari nabwo babona nk'umwanya munini wo kujya gusenga, ugasanga nk'umuntu yagiye gusenga nka kabiri gatatu mu cyumweru, ariko hano kubona amasaha angahe yo gusenga no kubanza kwaka off. Joyeuse, wigiye he mu Rwanda? Nize ku bigo bitandukanye. Primaire nayize kuri Centre Scolaire Tinyenyeri, inferieure nayize kuri Stella Matutina, ndangiriza muri Christelle Supérieure.
turabashukuje basukuze. Aho ndabasubije cyane. Ndabizi neza bari kudukurikirana. Joyeuse twakunze kukubona ku nkoranyambaga social media ubwiriza ubutumwa cyane cyane hari iteme wari warafashe y'ubuzima bufite intego. Oh yes. Abantu benshi bakomeje kugukunda no kugukurikirana ndetse hari n'abantu banyandikiye hari nigeze gupostinga amastory kuri status zanje posting ibiganiro nkibukora abantu bakanyandikira babishima bambaza gusi uwo mukobwa ninde abahe ariko nashatse kugira ngo uyu munsi ubashe kutubwira zatangiye gute wabyinjiyemo gute umuhamagaro wawugize gutura umukobwa ukora n'izo nshingano zose z'ishuri zo kwiga zo gukora n'utuzi mu buzima busanzwe ni gute byaje mu rugo kugira ngo bitange navuga ko ngira ngo ni umuhamagaro so ari nge nakuze nkunda gusenga nakuze ndibikunda cyane ku buryo ndibuka nkiri umwana mutoya nari muri sixième primaire najyaga ncika mu rugo nkajya gusenga mu gito ari nko ku mugoroba mvuye ku ishuri urumva umwana avuye ku ishuri nkahita ngenda mu rugo batabizi nkajya gusenga kuri Zion Temple hama ngataha kugira ngo batabimenya nkumva ibirenge kandi hari kuri so urumva nakuze mfite uwo mutima wo kubikunda wo kumva ko nshaka kubikora hanyuma yaho nagiye muri secondaire rero mbona ibaye platform nziza yo kugira ngo ntangire gusavinga Imana ntangire gukora uburirimbyi no kuvuga ivugabutumwa ariko ibyivugabutumwa byaje cyane aho ndangirije kuko navuga ko ni nkamuka wera wansuye igihe natangiye gusoma igitabo ubuzima bufite intego hanyuma noneho numva ko Imana iri kumpamagarira atari ukubigumana ngiye nyine ahubwo kubisangiza abandi rero naje gusanga ikintu cyiza wakoresha ubu ngubu isihagurukiye ikoranabuhanga social media kubona umwanya kubwiriza mu rusengero ni byiza ariko no gutanga ubutumwa kuri social media ahantu hatandukanye naje gusanga ari uburyo bwiza rero niyo mpamvu ari bwo buryo nahisemo gukoresha so mu gihe umaze ubwiriza kuri social media postinga ibiganiro zawe hari abantu feedback wabonye hari abantu bakwandikiye bagushimira cyangwa se bakubwira ngo barafashwe barakizwa hari ikintu ushobora gusangiza abakunzi badukurikiye kuko hari ikintu maze kubona cyiza wakoze kiva mu bagukurikira ahubwo nabanza nka kubaza hari cyagufashije cyane rwose so nabonye ama feedback menshi kandi meza ku buryo naratangaye ko Imana yakoresha umuntu nkanjye kuko imicyizere yangiriye ingabire umurimo wayo rero nabonye ama feedback menshi atandukanye aho ubona nkunakubwira ati wansengiye mfite kino kibazo cyangwa se akakubwira ati wamfashije tugatangira gusomana ijambo ry'Imana mbona ko Imana nanjye icyo kizere yangiriye hariho abantu benshi kiri gufasha hariho abantu benshi ama video yagiye afasha bamwe bambwira ukuntu nabo iriya Papa Steven Life kiriya gitabo ukuntu byabafashije abandi bambwira ukuntu bari guhindura ubuzima kubera message mbona ko Imana iri guhindura abantu bayo binyuze muri njyewe none urakoze cyane ku busobanuro nkayi ariko hari ikibazo cy'amatsiko watangiye gukora Imana urukuko mutoya ni ibintu bidasanzwe muri iki gihe kuko abakobwa bagenzi bangana benshi tubona batabijemo cyane wewe ni kugora cyane gutera ipfunwe tumva ufite complexe y'ibyo ukora mu gihe abanye basore uruzinduko mungana batabyitabira cyane ngo babikore mbona ko kuri njyewe ni ishema kuba nkora umurimo w'Imana kuko nimba ari ikintu cya mbere kiguhesha agaciro no kwitwa umukozi w'Imana kwitwa umukozi w'Imana ni ibintu ntabona uko ikiguzi nabigura kugira ngo mbibone usanga urubyiruko kenshi ubu ngubu ruri mu bintu byinshi bitandukanye bumva ko having fun cyangwa kwinezeza ari byo bagomba gukora mu buto bwabyo ariko nasobanukiwe neza ko ubuto ni ikintu kidahoraho kuko ntabwo usubira ubwana aho burakura rero mpitamo kubukoresha ambukoresha mu gusakaza ubutumwa kugira ngo benshi bahinduke ikindi no kugira ngo wenda ntabe hari uwo wabona ko nubwo waba uri mutoya nta limite yo gukorera Imana none se ndacyari ku rubyiruko hari igihe
mugira mugura ndetse urabona umukobwa ukobwa mwiza. Thank you. Ubona hatazaba imbogamizi z'abasore bagenzi bawe ndetse abasore badatinga ati uriya ni umuvugabutumwa sishobora kuvugana nawe. Benshi banyita ngo ni umupasiteri, it's so hard. Ntabwo biba byoroshye ariko mbona ko ibyo ngibyo byo hariho uwagutinya nuko maybe abona ko ntabwo byakunda kubera ko wenda mutari mu nzira zimwe. Ariko ubwo buzima bwo kuvuga ngo ubuzima bwo kurambagizwa sinumva ko hari ikibazo byabitera, nubwo abantu baragutinya byo kubera ko bavumva ntacyo mwavugana kitari ibyo gusenga ibintu nk'ibyo ngibye. Ariko nabishishikariza n'abandi nkabashishikariza gukora umurimo w'Imana, gukunda gukora umurimo w'Imana kuko nicyo twahamagariwe. None se umva wewe umusore muzubakana azaba akijijwe azaba umupasiteri na mugenzi we? Iryo ryo ni ihame agomba kuba akijijwe, ariko wenda sinavuga ngo agomba kuba ari umupasiteri kuko twahamagariwe mu bintu byinshi bitandukanye. Wabona we wenda yarahamagariwe mu kindi atari ivugabutumwa ariko agomba kuba akijijwe. Hari igihe njyewe si ntabangagira, hari igihe wigeze kuganira urambwira ngo ufite inzozi zo kuba pasiteri, nibyo? Ndazifite rwose. Ahubwo bansabye bazansengere. Uzaba pasiteri? Yes. None se ni icyo kintu wumva atari imbogamizi mu busore bwawe ni wenda ejo hawe hazaza? Navuga ko bitoroshye ariko hamwe n'Imana yampamagaye kuko ntekereza ko atari ibintu, nubwo navuga ngo nzaba pasiteri ariko numva ko ahubwo icyo ngomba gushyira imbere ni ugukorera Imana. Yabona ko ari ngombwa ko mba pasiteri ikaba impereza, yabona ko nguma kuvuga ubutumwa ariko icyo mvuga ni uko nzasazira mu buzima bwo gukorera Imana. Ni ukuvuga ngo ubu ni ubuzima wahise? Yes, ubwo buzima nta n'indi choice. Hari icyo waba warabiganirije ababyeyi bawe, umuryango wawe, abo muvukana ukababwira icyo wahisemo gukora icyo uzaba cyo? Yes, kuko nk'ubu ngubu n'ibintu byose n'amachoice yose ngenda makinga bahora banyutsa ati cyangwa iyo nkoze nk'ikintu njye ntibakimbona nk'abandi bana ko nanjye nakora ikintu kirambwiye ati nawe uzaba pasiteri. Kabaye nk'akantu nyine nko kumva ko urumva ko ni ibintu byiza. Bakunzi bacu bakurikira ibiganiro byacu, reka tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu. Turabashimiye cyane gukurikirana ikiganiro cyacu. Ubutaha tuzabazanya n'ibindi n'abandi batumirwa, ndabizi neza abo muza mwifuza bose tuzaba tugenda tubageraho kugira ngo tubazanire mubashe kumenya n'ubuzima bwabo busanzwe mubamenye. Bizabafasha cyane kuko iyo ukunda umuntu uza ushaka ngo umenye n'ubuzima bwiwe bwa buri munsi icyo akora. Rero tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu, turagushimiye cyane kubwo ukwemera kuza gukorana ikiganiro cyacu hano ku channel yacu ya Hope of Life. Yes, thank you so much. Murakoze cyane.